bivuga ngo nubwo waba warakoze ibyaha byinshi bingana gute, ugomba kumenya ko imbabazi z'Imana zihora zirekereje ku muntu uwo ari we wese wemeye kuza kuzisaba. Kandi iki kintu cyitwa imbabazi z'Imana ngo zishima hejuru y'urubanza. Kubera iki? Umuntu nubwo yaba ari mu kukurega mu rubanza waramugiriye nabi, ariko wowe ukamusaba imbabazi akazikwima, niyo ugeze imbere y'urukiko ari abantu bajya bibeshya akavuga ngo mu ijuru nzajyayo gute, akavuga ati nzajyayo gute ko ntakiranuka, bizagenda gute ko byananiye, ko mpora mbeshya, ko njya kubona nkabona nabeshye, ntabishaka nkabona mvuza amagambo menshi, ntabishaka nzajya mu ijuru gute? Ubu reka mbabwire, nta kintu wakora ngo uzajye mu ijuru. Nuza gusobanukirwa imbabazi z'Imana, biraza kugutera gukorera Imana udafite ubwoba. Mu Bakorinto ba mbere igice 13 haravuga ngo nubwo wagira indimi z'abantu ngo ndetse ukagira n'iz'abamarayika, udafite urukundo n'ubusa. Urukundo rurihangana, urukundo rubabarira byose. Haleluya! Nongeye kubasuhuza mu izina rya Yesu, mwebwe inshuti zacu zidukunda ku Mpanda TV, aho muri hose mugubwe neza, Imana ibaha umugisha. Ndabashimira rero kubw'urukundo rwinshi mudukunda, mbibonera muri komenti, mbibonera uburyo mudusuhuza n'uburyo mudutera courage. Imana ibaha umugisha rero, mu by'ukuri rwose pe, natwe turabakunda. Iki kiganiro rero nk'uko bisanzwe gica ku Mpanda TV no kuri Murika TV, aho niho muzajya mubona ibi biganiro. Twahisemo gukorera hamwe Impanda TV na Murika TV kugira ngo ubutumwa bwiza tubukwirakwize bugere kure, hanyuma bitume abantu benshi bahindukirira Umwami Yesu. Turabashimira rero abari mu Rwanda, inshuti zacu zo mu Rwanda zidukunda, Imana ibaha umugisha. Kandi n'abari hirya y'imipaka y'u Rwanda, namwe aho muri hose turabashimira, Imana ibaha umugisha. Ubwo mvuze abari muri Amerika, i Burayi, Dubai, Afrika y'Epfo, Zambia, Mozambique, turabashimira cyane. Mujya mudusuhuza, ntibagiwe n'inshuti zacu ziri Burundi, mwese turabashuje cyane. Umwami wacu nabaha umugisha. Nkuko bisanzwe ku Mpanda TV, nitwa Hategekimana Jemuve. Waba ari bwo bwa mbere umbonye, ayo niyo mazina yanjye. Ndi umugabo ufite umudamu n'abana babiri. Hanyuma rero nkagira ngo tutangire ikiganiro cyacu, mbabwire ngo uyu munsi tugiye kuganira ku kiganiro kivuga imbabazi z'Imana. Imbabazi z'Imana, iyo niyo content y'uyu munsi tugiye kuganiraho. Umuntu wese ndashaka ko aza kumva imbabazi z'Imana icyo ari cyo, akazisobanukirwa. Nimumara gusobanukirwa imbabazi z'Imana, muraza kumenya icyo muri cyo, biraza kubatera courage kandi rwose birabaremamo izindi mbaraga. Imana ibaha umugisha. Ndagira ngo rero mbere yuko dutangira mbanze senga Imana, nimara gusenga Imana dukomeze mu kiganiro. Data wa twese uri mu ijuru, ndagushimira kubw'uyu munsi mwiza waduhaye. Imbaraga zawe, imirimo yawe, urukundo rwawe utwereka umunsi ku wundi, turabishimira cyane. Washimye ko nigisha abantu urukundo n'imbabazi z'Imana, ariko ndagusabye Mana, wohereze umwuka wera amfashe kwigisha abantu imbabazi z'Imana kandi babashe kuzumva. Abankurikiye bahabwa umugisha n'Imana. Imyuka y'umwanzi Satani irwanya ubutumwa bwiza ndayirukanye mu izina rya Yesu. Manura imbaraga z'umwuka wera ku bankurikiranye bose, umuntu wese abashe kumva imbabazi z'Imana icyo ari cyo. Urakoze, ndagushimiye muri aka kanya. Imivurungano y'umwanzi Satani ndayirukanye mu izina rya Yesu. Udufashe kandi uturinde muri Kristo Yesu, amen. Uyu munsi rero nifuje ko tuganira ijambo ryitwa imbabazi z'Imana. Imbabazi z'Imana, ushobora kuvuga uti se imbabazi z'Imana nizimeze gute? Hari ukuntu abantu bumva imbabazi z'Imana ariko bakazumva mu buryo butari bwo. Rero uyu munsi nshaka ko mwumva imbabazi z'Imana icyo ari cyo. Mbere yuko twinjira mu kiganiro nyirizina, ndagira ngo twifashishe ijambo ry'Imana. Turasoma hano Yakobo igice cya 2 umurongo wa 13.
niho tugiye guhera dusoma. Turakomeza dusoma imirongo ikurikiranye aho ngaho, ariko tugambiriye kugaragaza urukundo, imbabazi z'Imana icyo ari cyo. Hanyuma umurongo wa 13 turavuga ngo kuko utagira imbabazi atazababarirwa mu rubanza, nyamara imbabazi ziruta urubanza zikarwishima hejuru. Bivuga ngo imbabazi z'Imana, imbabazi zishima hejuru y'urubanza. Niko ijambo ry'Imana hano rivuze. Twongere turisubiramo kugira ngo mwumve neza icyo imbabazi z'Imana zivuga. Haravuga ngo kuko utagira imbabazi atazababarirwa mu rubanza. Umuntu utagira imbabazi ntabwo azababarirwa nawe mu rubanza. Bivuga ngo nubwo waba warakoze ibyaha byinshi bingana gute, ugomba kumenya ko imbabazi z'Imana zihora zirekereje ku muntu uwo ari we wese wemeye kuza kuzisaba. Kandi iki kintu cyitwa imbabazi z'Imana ngo zishima hejuru y'urubanza. Kubera iki? Umuntu nubwo yaba ari mu kukurega mu rubanza waramugiriye nabi, ariko wowe ukamusaba imbabazi akazikwima, niyo ugeze imbere y'urukiko ugasaba imbabazi, izo mbabazi ziba zirangije kurangiza byose. Mu buryo bw'abantu ushobora gufungwa wenda bitewe n'uko urubanza rugutsinze, ariko za mbabazi wasabye zirahagije imbere y'Imana. Nshaka kubabwira iki rero? Imbabazi z'Imana ziruta byose, ziruta byose, ziruta byose, nta na kimwe. Bivuga ngo niba wakoze icyaha urasabwa gusaba imbabazi, izo mbabazi z'Imana ziraguhamagarira kugira ngo nawuze. Uyu munsi rero tugiye kuganira ku mbabazi z'Imana. Imana ifashe kugira ngo muze kumva imbabazi z'Imana icyo ari cyo. Nuza gusobanukirwa imbabazi z'Imana, biraza kugutera gukorera Imana udafite ubwoba, udashidikanya Imana. Ubu abantu benshi bakorera Imana bayishidikanyaho, akibaza atari ko Imana aho irambona, Imana aho ese ibyaha byanjye yabimbabarira bigashira? Ese aho Imana yanyemera ko ndi umunyabyaha? Umuntu akicira urubanza gutyo, ugasanga yijyanye mu kato, ashyizwemo na Satani, ariko atari Imana ikamushyizemo. Ntabwo Imana ikora. Imbabazi z'Imana iteka zihora zihamagara umuntu ngo ngwino gusa. Uyu munsi ndashaka kubabwira ku cyo bita imbabazi z'Imana. Hari abantu bajya bibeshya akavuga ngo mu ijuru nzajyayo gute? Akavuga ati nzajyayo gute ko ntakiranuka? Bizagenda gute ko byananiye ko mpora mbeshya, ko njya kubona nkabona nabeshye, ntabishaka nkabona mvuza amagambo menshi, ntabishaka nzajya mu ijuru gute? Ubu reka mbabwire, nta kintu wakora ngo uzajye mu ijuru. Ndabibwira abari mu Rwanda, ndabibwira abari ku isi yose, nta kintu wakora wowe na kimwe mu mbaraga zawe ngo uzajye mu ijuru. Nta na kimwe gihari. Ntacyo wakora ngo uzajye mu ijuru. Uzajya mu ijuru kubw'imbabazi z'Imana. Uzajya mu ijuru ni umuntu wababariwe. Bibiliya ivuga ngo hahirwa umuntu wababariwe ibicumuro bye, ibyaha bye bigatwikirwa. Bivuga ngo ibyaha biratwikirwa, ariko ibicumuro birababarirwa. Bivuga iki rero? Ndashaka kubabwira ngo mwumve uyu munsi ikiganiro cyangwa ijambo ry'Imana tugiye kuganira uyu munsi. Ijambo riri ku ntego ivuga ngo imbabazi z'Imana. Umuntu wese ndashaka ko atekereza kuri izi mbabazi. Numara gutekereza kuri izi mbabazi z'Imana, uraza kubona ikintu gikomeye cyane ugomba gukora. Ntabwo uzajya mu ijuru kubera ko wakiranutse, ntabwo uzajya mu ijuru kubera ko wujuje ibisabwa, ahubwo uzajya mu ijuru kubw'imbabazi z'Imana. Ijambo ryavuze ngo imbabazi zishima hejuru y'urubanza. Bivuga ngo ukora ibyaha, wamara gukora ibyaha, Satani agahita gucira urubanza ako kanya, agahita kwereka ko wamaze gukora ibyaha kandi bizakurimbuza. Ariko wasaba imbabazi Imana, za mbabazi zigahita zikuraho bya byaha byose.
warangiza ugahita za mbabazi zishima hejuru y'urubanza. Ubwo bikaba bivuze iki? Ntabwo ukigiye mu rubanza, kuko ibyari kukujyana mu rubanza wamaze kubyihana. Icyo ucyakire kandi ucyumve neza mwene data aho uri hose, nicyo shaka kukubwira. Umwami wacu nashimwe kandi nahabwe icyubahiro. So ndagira ngo rero dukomeze tuganire kuri iri jambo ryitwa urukundo cyangwa se imbabazi z'Imana. Wavuga uti se bigenda biti? Wavuga uti bikorwa biti? Wavuga uti imbabazi z'Imana bigenda bite ko mbona ntazi kuntu bimeze? Imbabazi z'Imana zirahari, n'ubu ziri kuguhamagara nguze. Imbabazi rero Imana yantumye kubwira abantu imbabazi z'Imana ngo muziteho cyane, kuko izo mbabazi z'Imana abazizereyemo n'abemera kuzisaba n'abemera kuzakira, abo ngabo nibo bagiye kubona ubugingo buhoraho. Ntacyo wakora kugira ngo ubone ubugingo, nongere mbisubiremo, ubugingo uzabuheshwa nuko wemeye gusaba imbabazi ugaca bugufi imbere y'Imana ishobora byose. Ijambo ry'Imana ryatubwiye ngo imbabazi zishima hejuru y'urubanza. Naho umuntu yagucira urubanza akakubwira ko rwose nta mbabazi aguha, ariko wowe ukamusaba imbabazi ndetse ugasaba imbabazi Imana, izo mbabazi uhawe n'Imana zihise zishima hejuru ya rwa rubanza umuntu yaguciraga. Rero ndagira ngo mbabwire ngo mwumve imbabazi z'Imana icyo ari cyo, arizo nshaka ko tuganiraho uyu munsi. Impamvu mbabwiye ngo umuntu azajya mu ijuru kubwo imbabazi z'Imana cyangwa kubwo urukundo rw'Imana. Nigeze kugira ikibazo gikomeye. Icyo gihe narasengaga cyane, ngasenga ariko nshaka kuba umuntu uhora mu mwuka, nkaba mu mwuka, nkagendera mu mwuka, nkaba ariho niturira. Mbisaba Imana cyane rwose, ndabisengera. Noneho Imana kuba mu mwuka, numvaga nifuza nyine kuba mu mwuka w'Imana, ngahora mu mwuka iteka, ngo nkibera mu mwuka, nuko nabisabaga. Noneho umva icyabaye rero muri ya masengesho. Bantu munkurikiye mu nyumve neza, ndagarutse kandi ni Imana yantumye kubibabwira, kugira ngo mbabwire izi mbabazi z'Imana mwahawe, mwe kuzikerensa cyangwa ngo muzisuzuguze, ahubwo muzihe agaciro. Noneho Imana, mbisabye Imana irabimpa. Yankoreye iki rero? Imana yampaye ya mahoro koko nashakaga, kwibera mu mwuka iteka. Nagize amahoro menshi, nyagira ku munsi wa mbere. Urumva Imana yansutsemo ambana menshi. Ku munsi wa mbere amahoro anyirirwamo, kurya birananira kubera umunezero mfite, kubera ko numva nishimye, numvaga ndi mu ijuru ariho ntuye kandi ndi mu isi. Noneho umunsi wa mbere wirantariye, numva n'ibiryo simbikeneye. Ariko nkagira n'ikindi kibazo, nkumva umuntu yamvugisha, nkumva sinshaka kumuvugisha kuko numva ko ari bunyanduze. Nkumva ndashaka kwiberaho mu buryo bwanjye, nkisomera Bibiliya, hanyuma ngasenga, nkitekerezaho gusa, nkumva nuko nshaka kubaho, ibindi nkumva nta bindi nkeneye. Nahura n'umuntu uri kugenda mu muhanda, nkamukwepa kugira ngo ataza kumvugisha, akancumuza, akankura mu mwuka nibereyemo. Bigatuma rero njya kure y'abantu, nshaka kwibera njyenyine, ngo nibere muri wa mwuka ne kwandura. Noneho reka rero icyakurikiye, umva ikindi cyakurikiye. Reka rero nzagire gutya, umunsi wa kabiri ugere, noneho inzara nkumva irandya, ariko nkumva sinshaka kurya, nkumva simbishaka, ariko ndavuga nti reka njye kurya hari wenda numve uko bimeze. Nkagenda ronjya ahantu, nerekeza ahantu muri restaurant, njya kugura ibyo kurya. Ndabyibuka icyo gihe nari ndi muri Nyabugogo. Noneho ngeze muri restaurant, nerekeje ahantu ngiye kurya, ibiryo barabimpaye, babishyira banshirira ku isahane ku meza. Banshiriye ku isahane ku meza, noneho nkozemo bya biryo, numva amahoro ambanye menshi, abaye menshi, numva ibiryo ntago mbishaka. Ndavuga ati rero ibi biryo nabyo ndumva ntashaka kubirya, birimo biranyanduza. Ibiryo narabisize ndagenda, ariko ngenda nyumva ngishonje. Noneho igende kugenda mu nzira, ndavuga ibiryo nabisize, ubwo narabyishyuye, ngenda ntabiriye, ariko amahoro nkumva ni menshi. Mpura n'umuntu ndibuka ajya kunsuhuza, ngira gutya ndamupapira nti komera mpita nshaho, kuko numvaga nshaka kubaho ntuje, nkagenda nigengesereye, urushishi sindukandagire, mbega ku buryo n'umubu wandyaga nkaba ntawo kubita ngo nkwice.
hanyuma rero nkumva nuko nshaka kwiberaho muri uwo munezero umeze gutyo. Ariko ikintu cyambayeho shaka kubabwira bene data nuko nagize aho numva inzara irandembeje kandi numva imbaraga z'umubiri ziri kunshirana, ariko mu buryo bw'umwuka nkumva mfite amahoro ndanezerewe cyane. Hanyuma mbonye ko bidakunda kurya binanira, noneho icyo nakoze nongeye gusenga isengesho ndavuga ati Imana, ndabona kwaku ya mahoro kwa kwibera mu mwuka iteka ndabona bishobora kumbangamira nkaba napfa nzize kutarya. Ngira Imana none Mana, ntago naba mu mwuka iteka koko nkiri mu mubiri, mbonye ko bidakunda, basi umvane muri wa mwuka ukwibera mu mwuka iteka, umpe kubaho nk'uko abandi bantu babaho, hanyuma ariko undinde gukora ibyaha. Maze gusenga gutyo hashize nk'iminota nka 30 numva ujya amahoro menshi yari yambanye menshi yambujije kurya aranshizemo, mbaye umuntu usanzwe. Numva noneho burya nkeneye kurya, numva nkeneye kubaza mu rugo uko bimeze, nkeneye gusuza abantu nuko. Noneho rero icyo nahise nkora ako kanya ubwo narariye maze kurya nuko bigenda gutyo. Noneho rero ndashaka kubabwira rero byagenze gute. Ya mahoro nayavuyemo, wa mwuka mba nguvuyemo, subira mu mubiri nk'abandi. Ntangira rero guhura nanone n'ibindi bintu nanone kandi numva bindushya, numva nkatangira kuvuga amagambo menshi ntabishaka, nkatangira kumunagana n'umuntu nkabamubeshye ntabishaka. Noneho ntangira kubabara, rongera gusenga ndavuga ati ariko Mana, kubera iki se noneho ko mbona ndi kwandura, ndi kuvuga nabi, umuntu ari kumvugisha nabi nkarakara, ubu noneho Mana bigenze gute? Noneho rero birambabaza cyane. Mu kumbabaza rero mbwira Imana ati none Mana, urabona nzajya mu ijuru gute? Bizagenda gute? Bizakorwa gute kugira ngo Mana njye mu ijuru? Umva icyakurikiye rero. Nararyamye sinziriye, ngiye kubona mbona umumarayika w'Imana avuye mu ijuru, araza aramfata, arambwira ati arangurukana. Angurukanye twaragurutse turagenda tugera ahantu kure cyane, ariko mbona ari mu kirere. Tugeze aho hantu kure cyane mu kirere hagati neza, tuhagaze ngiye kubona mbona hahise haza imeza iraza yikaraga ihagarara mu kirere imbere yanjye, imeza nini cyane. Ngiye kuyitegereza mbona ya meza ihindutse ubutaka, ihinduka ubutaka pe, mbona n'ubutaka nyabutaka busanzwe buriho n'ibyatsi, gahita gahinduka akajaride, ahita mpagarikaho, ahita agenda ndamubura. None ntangira kuvuga nti yo ntubuse kandi none ibi ni ibiki? None so wahamagaze muri iki kirere ko mbona narebaga impande nkabona ni kure cyane, nareba iburyo bwanjye ngasanga ni kure cyane. Uretse ako kantu mpagazeho nabonaga handi hose narebaga nkumva umutima uri muramvamo, nkasanga mpanutse yo nahita mpfa. Nareba nkabura icyo mfata, nkabura epfo, nkabura na ruguru. Noneho rero ubwo barutangira kuntera, ndavuga ni kuki ndahangaha, kuki ndahangaha? Wa mumarayika wanjyanye yari yigendeye. Ntangira kuvuga ni kuki ndahangaha. Ngiye kumva numva ijwi ry'Imana. Iryo jwi ryaramvugishije bene data, rirambwira ngo umva nkubwire, ntabwo umuntu azajya mu ijuru kubwo gukiranuka, ahubwo umuntu azajya mu ijuru kubw'imbabazi z'Imana. Uwo munsi narizeye cyane, nizera ko umuntu azajya mu ijuru kubw'imbabazi z'Imana. Uyu munsi Imana yongeye kuntuma kugira ngo ngaruke mbabwire imbabazi z'Imana, mwumva agaciro k'izi mbabazi z'Imana. Bene data, badamu bankurikiye, rubyiruko, bagabo bene data bankurikiye, waba ukijijwe udakijijwe, uyu munsi nje kukubwira imbabazi z'Imana zibonerwa muri Yesu Kristo. Izo mbabazi rero nizo dukeneye, naho ubundi ibyo dukora byose bigaragara ko dukiranirwa, twisangamo nyine muri turabanyabyaha kubera ko tutabyujuje. Rero Uwiteka dufashe kandi atugirire neza. Izi mbabazi z'Imana ndagira ngo banze wumve ko imbabazi z'Imana zikuriho. Kuba waracishijwe ukakira umwami Yesu, izo mbabazi z'Imana zikuriho, warazakiriye. Hanyuma ikintu ugomba kumenya ni kimwe gusa, wavuga uti se none niba narageze imbabazi z'Imana zindiho, none nkaba ngize ingorane, none nkaba nacumuye, byagenda bite? Usaba imbabazi z'Imana, nyine urasaba imbabazi, ugaca bugufi ukatura icyaha cyawe, wamara kwatura ibyaha byawe Yesu akakubabarira. Rwose ntimukazajye muremereza ibintu ntago Yesu yabiremereje. Uratura, wamara kwatura ibyo byaha byawe ukabibabarirwa, ugakomeza urugendo rujya mu ijuru. Wavuga uti se none ubwo bizagenda gute? Oya, none se uzabaho utandura? Mbabwire bantu b'Imana, iyo umuntu ari mu rugendo arandura. None se ubundi kuki umuntu yandura? Ubu se umuntu umuhinzi ntabyuka mu gitondo yakarabye, ntarara akarabye, ntabyuka mu gitondo akajya mu kazi. None se yandujwe n'iki? Yagiye mu kazi, nyine yanduriye mu kazi. Nawe rero iyo uri mu kazi urandura, iyo uri muri sosiyete urandura, iyo uri muri bene so urandura. Ariko se iyo umuntu amaze kwandura bigenda bite? Iyo wahuye n'ibikwanduza ubigenza ute? Uroga, ukiyuhagira, ugasaba Imana imbabazi muri Kristo Yesu. Izo
mbabazi zirahari ukezwa. Nuko tugomba kubaho nk'abakristo, ariko ntimwicire urubanza ngo mwibaze ngo mbese muzajya mu ijuru gute, kuko Satani cyo ari kugikoresha agaca abantu intege, akabakuramo ibyiringiro, akababwira yuko nta bugingo bazabona. Mwimera mutyo, oya, mugomba kugira ibyiringiro kuko mwarahamagawe kandi muzajya mu ijuru. Imana idufashe kandi Imana itugirire neza. Rero mwikwicira urubanza rwose, mwumve ko hari imbabazi z'Imana. None se iyo umuntu, ntago muzi yuko umuntu abyuka mu gitondo akoga akajya mu kazi. None se iyo ugiye mu kazi ntuzi yuko wandura? Data twese uri mu ijuru, ndagushimira kubw'imbabazi zawe no kubw'urukundo rwawe rwinshi. Wateguye uyu munsi kugira ngo tubemo, tuvuge ijambo ryawe, twigisha abantu ubutumwa bwiza, dukangurira abantu kuzajya mu ijuru. Iyi minsi turimo ni iminsi y'imperuka igoranye, ariko ndasabye kugira ngo Uwiteka uturindishe imbaraga zawe, kandi umucyo w'Imana utumurikire, ubwiza bw'Imana butugote. Komeza kudufasha no kutugirira neza Mana, nsabye nizeye ko ubikoze mu izina rya Yesu, amen.